Umva biraryoshye cyane. Ntabwo uzi ariko ko waburaye, inzara iranyishe mwana. Isangire na bene mama. Ufite umugabo witonda. Hanagura ayo marira, mwana nkunda, tuzabonana ubu ni. Umugore ko yanze guteka vuba vuba kandi nahashye, ubundi ntabwo najyaga ngira, ubundi nayanyweraga akagwa nkataha. Umwana w'umwego toka madamu. Niko watetse se cyangwa ntabwo watetse? Natetse. Nahashye umenye. Wahashye ndabizi. Wowe nyaruka unzanire ibiryo nirire, inzara yanyishe. Yanyishe, maze igihe ntarya. Tebuka, tebutse, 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 cara dusangire chérie. Ni karibu. Ni uburyo ko biryoshye hano. Umva biraryoshye cyane. Ariko njye ntabwo mwishyura. Uzi guteka sha, uzi guteka kabiri. Ndabizi. Ntabwo wishyura icyo ushaka amafaranga? Oya. Ushampere. Karitazi wowe. Rero sha mwana, inzara iranyishe mwana, ni sosiso, tomati, mu nda biri Nawe inzara kuvanga. yawe, yego nanjye iranyishe, ariko nawe ugira inzara nyinshi. Byihorere wagira ngo mwana. ufite imashini mu nda. Aha rero ariko ntabwo uzi ariko ko waburaye, uri kumva umeze ute mu nda? Shyamba, inzara iranyishe biri sérieux, kandi nawe urabizi iby'iwacu rwose. Umva, njye wagira ngo ni umuhoro bashyize mu nda, wajyana amize umuhoro, wewe uri gutemagura cyane. Usanzwe uryoya ngo ufite Ariko se ikimashini uyobewe mu ko nda. wowe waraye uburaye? Reba ubwo se warayanira nk'icyayi. Aka ngaka ese n'aka ngaka kazabura utakabura kagira inzara Sha kuri tugende mwana. Ahubwo tujye kwisura mushiki wacu mani, kuko ni abakire, ni abakire, kandi ni saa sita bakirabura. Bari kurya rwose nubwo batarakira cyane. Ariko mujye murekita. Oya tugende, tugende. Mukama mushiki wanjye. Yewe, dore bene mama baje ni karibu, ni karibu. Mukama, nari nkukumbuye bébé. Chérie, dore barakubaga. Nuko cyaduhaye inka. Ariko mana we, dore na karumuna yanjye. Namuzanye. Babasuhuze vuba vuba, muze twicare. Yewe, ni karibu pe, ni karibu. Ah, uyu njye nibagiwe no kumusuhuza. Amakuru se? Bisanze turya nta kibazo, babazanira ibiyiko murye. Ibiko se buriya ni ngombwa ra? Twaba tumaze iminsi tubakumbuye, turavuga ngo rero reka tuze, amasaha yadufashe, hari ahantu twari twagiye, natwe ntabwo twashakaga kugira kuza aya masaha. Bazana ibiyiko. Oya, njyewe ndishyuye ikiyiko biranga. Wowe wajya ureka. Akabiryo katari ibyanyu. Rero twari twagiye kure, turavuga ati ntabwo twashaka kubasura aya masaha. Ubwo se baraho? Nayo nkunda ukuntu watangaga keya kera. Buriya you are my sosiso, tomato and salad. Twagiye turarya tugahaga. Chérie, kutarya. Kutaryanye mwana. Wahaze. Yahaze reka, dusanze bari kurya. Ariko se Wasangiye na barumuna. Shahu, bya biryo turabimara byo mu rugo mwa wa muceri. Ya biryo twasizeyo. Mara. No, no. Ufite umugabo witonda. Iyo aritonde. Umugabo ahaga kare. Namenya ko tura Uyu ahaga kare cyane. Mimi, wariye vuba vuba, uzi yuko kubona ibi nako twariye, urya vuba vuba. Ngerageze ariko se. Amazi. Amazi. Amazi turagukunda mushiki wa. Apo yuhore byaki. Amazi serebu, muzanira amazi. Nta kunywa amazi. Papa akabyara abandi, nawe uzashake va tujye tuza kugusura. Mbega ibiryo biryoshye mukama. Gusa isombe. N'ejo saa sita nzagaruka. Nyahakozaho akantu ariko mukama. Nabyitayeho. Cyangwa mwe musigaye muteka bikeye. Mujye kuzana ibindi. Muduhe ibindi. Oya, ejo muzagaruke tuzaba twabiteguye. Numvaga n'isahani nayikomba. Hasi. Nimwayikombe. Murakoze, Muyimenye ikombere. Nta bindi se bihari? Fasha kukumva. Njye ntabwo nkumva mani, ndi umugabo. Ntabwo Nta ndahaze. bindi bihari. Mimi tutumaremo. Sha mureke dutahe rero. Nako nturi butumaremo. Abakobwa barakunda. Nezerega n'umwana. Ni umwana. Murakoze. Celeb arabincuza. Dutahe mwana, dutahe. Nta bindi bihari se? Nta bindi bihari. Mbese mutashye mutatuganirije. Buriya se Oya turatashye. tuba tubakumbuye kandi murakoze, twabakumbuye cyane. Murakoze Waherekeje cyane. baramu bawe. Turatashye. Naherekeze. Baherekeze. Buriya Banje imitsi nongere mbaherekeze. Muze dutahe mwana, muze tugize dutahe. tukubaga. Tugize tukubaga. Mwirwe neza. Turi ibiryo ntabwo ari imitsi ngaho. Muze mukirize kibutura. Muramutse. Sheri. Mvanaho amatiku Baramuhaye bawe. bishimye. Mvanaho Abajya. biki bishimye mu Wajya biki. wiha akabangura. Genda hoshi. Baramu bawe Ako bakira. mahe njyewe Wajye- nje mahe Wajya ureka. nje mahe nje mahe nje amafaranga yawe. Byose byagiye wiha. Muri iki gihe umuntu arahaha ibindi oya. Ujye umenya ko barari baramu bawe. Baramu So twari baramu kumwe baramu barya imitsi y'umuntu se babaho. Wagiye uri- Genda toka genda byiyamye ntazagire n'ibiramu byongera kugaruka. Ubwo ari aho ngaho rero nanjye nsubiye iwacu ngiye kwahukana. Iroko genda. Ndatwara amasaha.